N'ubundi turacyashakisha ibindi bimera. Urabona iki kimera sinzi niba hari umuntu waba uzi uko yitwa. Uramutse uzi uko cyitwa wandike muri comment turakubwira. Uri kubona utwo tubuto kigeze mu gihe cy'ubwerezwa. Urabona uruyange, urabona izi mbuto zacyo, izi mbuto utu tubuto uri kutubona uko tumeze. Iki kimera rero kigeze mu gihe cy'ubwerezwa. Uko ubona ubu buyange bwacyo ndetse n'ibibabi byacyo n'izi mbuto zacyo, iki kimera nibwo gihiye cyeze kigeze igihe cyo kwifashishwa mu kuvura. Bivuze ngo rero ushobora kuba warigeze kukibona, bamwe bakitekamo imboga bakazirya, hakabamo n'abanga kuzirya, hari bamwe bagifata bakakivuguta bakagikoresha mu bintu bitandukanye. Ariko noneho ubu ngubu twakuzaniye imikorere yacyo mishyashya, ubuzima bwacyo bushya twabuzanye. Iki kimera ukirebe neza ukitegereze, dore uruyange rwacyo nguko rusa, rurebe neza witegereze. Wenda hari aho wigeze kukibona, ururebe neza witegereze, urebe izi mbuto zacyo uzirebe neza, kugira ngo ejo utazatubwira ko ukeneye kumenya uko cyifashishwa n'ibyo gikora, ugasanga turakurangiye ugiye wahiye ikitari cyo. Hari byinshi bisa nacyo, ugiye uciye ibitari byo, hari byinshi bisa nacyo. Cyitegereze neza, ukitegereze. Hari abacyita ngo ni isogi y'agasi, ariko iyi ntago ari isogi y'agasi. Urabona niba ari isogi yazanye ubusogereza, ariko iyi ntago ari isogi y'agasi. Aha ngaha kurikira neza turakubwira izina ryacyo igihe uzumva urikeneye. Ariko hagati aho ngaho iki kimera mu kukivurisha dukoresha imizi yacyo, indabyo zacyo ndetse n'imbuto zacyo n'amababi yacyo. Buri kintu cyose kivura indwara zitandukanye n'ikindi. Imizi ifite uko ivura, amababi afite icyo avura, imbuto zifite icyo zikora, n'uruyange naryo rugakora ibindi ukwabyo. Kurikira rero, iki kimera gifasha mu ndwara zitandukanye, zaba indwara z'uruhu, zaba indwara zo mu nda, zaba indwara z'uruhu, izo mu nda, ndetse n'indwara z'amatwi. Iki kimera rero kirabikora kuko ari bitatu: indwara z'uruhu, izo mu nda n'iz'amatwi. Aha rero icyo tugusaba ni ukwandika muri comment, tugakora subscribe, like, ubundi tukakubwira uko bikoreshwa, tukatubwira ikibazo ufite. Iyo tumaze kumenya ikibazo ufite nibwo tutangira kukurangira ibimera wakwifashisha. Umaze gukora like, sub, ubundi dusuzumira 2,000, amafaranga make cyane ashoboka. Dufite promosiyo y'amezi 6. Amezi 6 dufitemo promosiyo, ariko ku bantu bacu dusanzwe dukorana, iyo uzanye umuntu tugabanyiriza ku muti. Umuti ni nkaho ntago tukwigisha. Iyo uri umuntu dusanzwe twarakuvuye ukazana undi, tukwigisha gukoresha bya bimera wakoreyeho subscribe, bya bindi wanditseho comment, tukwigisha uko ubikoresha wivura wowe ku giti cyawe, utiriwe ugaruka cyangwa ngo ujye gushaka abandi bantu bo kugufasha. Ngaho rero hamagara iyo nimero ubona kuri screen yawe, kandi kora comment, share, subscribe, like, ubundi tukwigishe uko wivura ukoresheje ibyaremwe n'Imana. Murakoze.